Hano hari umusaza wicaye mu kagare, imbere ye hari umukobwa cyangwa umugore umeze nkaho arimo kumukwena. Amubwira ati haro, amujya mu matwi aramubwira ati ese urimo kunyumva? Ntabwo urimo kunyumva? None se nkuzanira amazi wa mugabo we. Uyu mugabo bigaragara ko afite ubumuga runaka kuko ari mu kagare, ndetse nta nubwo arimo no kubasha kunyeganyega, bigaragara ko ashobora kuba yarahuye n'ikibazo gikomeye. Uyu mugore afata amazi arayazana ayamushyira ku munwa mu buryo bwo kumunywesha, ariko uyu mugore bikagaragara ko arimo kubikora harimo n'ubugome. Amushyira ku munwa arangije arasuka ku buryo amazi yayamumenyeho, avuga ati oops, yewe mbega ukuntu biri kugenda. Arangije yasuka no mu mutwe avuga ati oops, birancitse. Uyu mugore bigaragara ko ibi bintu byose ari gukora ari kubikorana ubugome. Ati ndakeka aka kanya amaze gusuzuma neza ko nta kintu kizambuza kiguturutseho kuba natwara imitungo yawe yose wa mugabo we. Ngo uyu mugabo kuba asuzumye ko afite ubumuga atabasha kunyeganyega, ngo amaze kubyemeza neza ko nta kintu kizatuma nyine kikamubuza gufata imitungo ye akayimutwara yose. Uyu mugore ari nako amwenyura ati cyane rwose wa mugabo we, ibyo ndimo kuvuga ukuri, ntabwo bigiye gutinda umwana wawe w'umuhungu agiye kumproposa, niturangiza duhite tujyana, ndetse nimara guproposwa n'umuhungu wawe tuzahita tukohereza mu bundi buzima bukurikira ubungubu dutuyeho hano ku isi. Imitungo yawe yose izaba ari iyanjye, mbese nkwegukane byose ibyo wari utunze bibi byanjye. Nyagasani, uyu mugore bigaragara ko yakurikiye umusore w'uyu mugabo ho imitungo, noneho akaba ategereje ko umusore amuproposa, yamara kumuproposa umusaza bagahita bamwica, imitungo yose agahita yijyana. Nguhaye ikaze mu gasobanuye k'uyu munsi. Reba hano hasi ukande ku buto ya like niba ukunda inkuru z'agasobanuye ngenda nkugezaho umunsi ku munsi, ndetse ukande no kuri subscribe kugira ngo buri uko nshyizeho agasobanuye uze gihita ukabona bitakugoye. Nk'uko bisanzwe amazina yanjye ni Ancestor Inyasi. Uyu mugore nta kindi kintu cyamuzanye muri uru rugo. Akomeza abwira uyu musaza ati iyo niyo deal ihari aka kanya. Ako kanya barakomanga. Uyu mugore areba ku muryango avuga ati oh, umukunzi wanjye araje. Ariko uburyo amwisemo umukunzi ni kwa kundi uba ukunda umuntu umukurikiyeho ibintu gusa ku buryo nawe bishoboka ko utamwiyumvamo, ndetse akaba na wa mukunzi nyine bagirana aferi wenda zo kuryamana gusa imibonano mpuzabitsina, nta kindi kintu nyine kiri inyuma yabyo, ngo niwe mukunzi ukomanza ahangaha uje kumureba. Uyu mukobwa asiga umusaza hariya muri saro, agahita aza ahangaha yakira umusore, bagahita batangira ibyaha ibintu by'imibonano mpuzabitsina. Ati ko wari watinze se wa mugabo we? Ati rwose nanjye nicyo gihe mbashije kuza. Umukobwa mukuramo imyenda ajugunya hariya tereka dutangire. Ati nkurikira ahubwo kuko hari n'ibindi byinshi ugiye kubona. Umusore ati cyane rwose cyane rwose, baje ahangaha muri saro. Uyu musore mu kubona uyu mugabo ahita avuga ati uyu ninde se? Bigaragara ko ahubwo uyu atari n'umusore byibura w'uyu mugabo. Uyu mukobwa ni umwe sinzi niba babita abahehesi, ari umukobwa nyine ufite umuntu bakundana, akaba yarakurikiye n'uyu musore w'uyu mugabo kugira ngo amukureho imitungo. Umukobwa amukanda kanda amuhumuriza amubwira ati tuza tuza, uyu nguyu ni umupapa cyangwa se ni se wa Ryan, uriya muhungu nyine ugiye kumproposa. Yewe uyu yataye umutwe, ntumugireho ikibazo, nta n'ikintu yagukora. Uriya musore Ryan yamuvanye mu kiriya kigo cyita ku bafite ubumuga, aka kanya akaba ari muri uru rugo, ndetse ameze nkaho nyine ari umutako wacu muri iyi nzu hano muri saro. Nta kintu atwaye, mbese ibyacu twese twabikorera ahangaha, nta kintu kibazo gihari cyangwa ngo tumwiteho. Abangaba bakuramo bakuriramo imbere y'uyu musaza. Mbese uyu mukobwa yashize isoni, babyita ngo yakuye agahukunyo, niko babyita. Umusore abaza uyu mukobwa ati ese urishuwa ko uyu mugabo nta kintu abasha kubona ndetse no kumva? Umukobwa amusubiza amubwira ati cyane rwose mbihagazeho neza, si nibyo gusa nanakekinze. Ati oh, mbega umusaza ubabaje cyane we, yarakoze cyane kugira ngo azamure business ze, noneho kugira ngo n'umwana we azagire ubuzima bwiza, mbese byose abyubakira umwana we w'ahazaza, kumwe abantu nyine bubaka business yabo kugira ngo bazigamire abana. Ati ariko njyewe ndyamana n'umukunzi wanjye ku ruhande. Uyu musaza hararimo kubireba byose, nta n'ikintu ashobora kubikoraho. Uku nguku ni ugukwena uyu musaza. Ati none se aka kanya duhita twitangirira ibyacu
cyangwa se dutangire byatuzanye. Umusore arabyumva ahita avuga ati oh nyine ntabwo umukobwa tuhujya ntabwo ndimo gukina, ngwino tugende. Uyu mukobwa byose yabikoraga uyu musaza ari kureba, kubera ko uyu musaza nta kintu ashobora gukora bamusize ahangaha ndetse umusaza guma ahangaha. Ibyo ngibyo byarabaye. Nyuma y'igihe gitoya uyu mukobwa yaje kuryamisha uyu musaza amubwira ati yego ryama gutyo nyakubaho Hampton, yego gutyo, ariko hano hari undi musore bigaragara ko ashobora kuba ari we musore w'uyu musaza. Ati cyane rwose uryamye neza, ngaho ruhuka. Umusore ahita abwira uyu mukobwa ati nukuri ndi umunyamahirwe kuba mfite girlfriend unyitaho akanita no ku musaza wanjye bene aka kageni. Uyu mukobwa yitegereza umusore maze aramwenyura mu kamwenyu kenshi ati oya bihagarika ibyo bintu birimo kuntera isoni byo kuntakagiza. Umusore ariko yishimye bigaragara ko nyine yishimira uyu mukobwa anamukunda cyane, kandi ukunda gusanga umuntu ukunda we hari ibindi bintu agutegerejeho wowe nyine utanabizi. Umusore abwira umukobwa ati noneho reka ejo tuzasohokane, nyine icyo nshaka kuvuga tuzasohokane twishimishe kubera ko wita kuri papa wanjye cyane, ukeneye akaruhuko nyine kugira ngo ugende uruhuke mbese wibagirwe ibintu byinshi cyane. Uyu mukobwa asubiza umusore ati Ryan ibyo ngibyo byakabaye byiza cyane tugiye tugasohoka tukishimisha, ariko se none uyu musaza papa wawe Cliff urabona tutaba tumutereranye? Uyu musore arabyitegereza kandi yumva iyo ngingo niyo ati oya ntugire ikibazo, wowe ntibiguhangayikishe, ndaza gushaka ikintu cyatwakora cyangwa se ndashaka ubundi buryo ariko dusohoke ku buryo umusaza nawe atazabangamirwa. Icyo nshatse kuvuga njyewe ntabwo nshobora gutuma hari ikintu na gitoya muri ubu buzima gishobora gutuma uriya mugoroba njye nawe tuba tutari kumwe, ndetse tuzanakora n'ibishoboka byose wende n'umusaza twaba turi kumwe ariko tugasohoka. Umukobwa yarabyemeye ndetse aranikiriza mu kamwenyu kenshi. Umusore ati ngufitiye surprise, buriya bino bintu bibaho ugasanga nyine abantu bakurikiranyeho imitungo ndetse hari n'ingo zubakitse gutya, ugasanga tu umukobwa cyangwa umusore afite tageti yo mu myaka 10 nyuma y'urugo barubanye kugira ngo azamukureho ibintu runaka. Umusore ati ngufitiye surprise, reka ngufitiye surprise ikomeye cyane. Umukobwa ati Ryan none se? Umusore aramwegera ahitamo hakabizo ati kandi iyo surprise ngufitiye ejo uzayibona kandi ndabizi neza uzanyurwa. Umukobwa aramwenyura ugira ngo ejo ntihageze se, jya musohokanye ahantu runaka. Ndetse uyu musore biragaragara ko akunda uyu mukobwa cyane. Umukobwa amaze kumukuramo ikote aramusubiza ati urakoze cyane fiance wanjye, amukora ku mutima amwica mu mutwe. Umusore nawe ati rwose ni iby'igiciro fiance wanjye, amusoma ku kiganza biri mu rukundo rwinshi cyane. Ari nayo mpamvu bakunda kuvuga ko urukundo nyine uramutse ugiye kurubonera mu bikorwa umuntu agukorera birashukana cyane. Urukundo ruba mu mitima y'abantu ku buryo umuntu ashobora kuba anagukunda ntanagukorere n'ibi bikorwa runaka kugukoraho kugusoma cyangwa se kugusohokana, cyane ko bene ibyo bikorwa by'umubiri ari ibintu bishobora kugushuka bigatuma wowe wibwira ko ukunzwe kandi uwo muntu urimo kubigukorera wenda atanagukunda n'akavungunyukira na gatoya. Uyu mukobwa ni urugero rw'ibyo bintu mvuze. Uyu mukobwa sinzi ukuntu yihumurije abwira uyu musore Ryan ati ibyo bintu urabyumvise biri guhumura hanora? Ati none se tugiye kugira raundi ya kabiri iri joro? Mbese bigaragara ko nyine hari ibyabaye aka kanya, hari ibintu bagiye gukora nanone cyangwa se bakaba bavuye gusohoka, hakaba hari indi mpumuro y'ibintu bari kumva ahangaha. Aba binjiye muri iki cyumba uyu musore atungurwa no gusanga papa we yahagurutse. Nyagasani umusaza ari uri guteka, kumbe bari basohotse none bagarutse ahangaha basanga uyu musaza ari uri mu gikoni. Ari nabyo bitumye uyu mukobwa abaza umusore ati none se tugiye kurya n'ibya kabiri cyangwa se tugiye gufata amafunguro ya kabiri kandi tuvuye no gusohoka tukarya? Umusore yinjira avuga ati papa. Umusaza ati Ryan uri hano se? Ni byiza kukubona nyagasani. Ati ese umerewe ute mwana wanjye? Baguye mu kantu. Umusore ati ndi kumva meze neza cyane, ariko umukobwa we agira urwikekwe mbese ubona yaguye mu kantu ku buryo atabasha gusobanura. Umusaza ati icara umusore wanjye icara, icara reka nizere ko mushonje kuko nabateguriye ibya nijoro muri iri joro. Nyagasani uyu mukobwa yaguye mu kantu kuko yari abizi neza ko uyu musaza arwaye ndetse yanamwishongoyeho anamufata nabi igihe uyu musore atari ahari. Umusaza ati nimwicare guys, mwicare mwicare.
uyu musaza ameze nk'utarigeza narwaratu. Umusore yicara mu rujijo rwinshi ari nako nyine byamucanze avuga ati ko biri guhumura neza ra. Umukobwa yabuze ikintu yavuga. Umukobwa amaze kwicara ahita abwira uyu musaza ati nyakubahwa Hampton. Umusaza aritaba ati yaya. Umukobwa ati none se uranyibuka? Umusaza ati cyane rwose ndakwibuka. None se nakwibagirwa Emily? Ni gute nakwibagirwa? Uyu musore ahita avuga ati papa urimo kuvuga ibiki? Uyu mukobwa ntabwo yitwa Emily, yitwa Jessica. Bigaragara ko uyu musaza ashobora kuba afite akantu ko kwibagirwa mu mutwe, cyangwa se nyine hakaba hari ubundi buryo, ariko avuze ko uyu mukobwa yitwa Emily kandi ari Jessica. Jessica. Umukobwa mera nk'umwenyuye. Uyu musore amaze kubwira papa we ko uyu ari Jessica ahita avuga ati oh okay ndabyumva. Umusore akomeza avuga ati ndamukwentero duje ejo bundi mu gihe gitoya cyane, kuko Emily twakundanaga kera twaratandukanye kandi hashize igihe kinini dutandukanye. Umukobwa ari nako akomeza kubyumva. Umusaza ahita abiseguraho avuga ati munyihanganire, memwari yanjye nyine yarashaje, ibintu bigenda gakeya. Ati cyane rwose ndakwibutse, ni Jessica ndakwibutse. Umukobwa nyine yacanganyikiwe kandi nk'umuntu w'umuhemu hanakomeza yibaza ati se ni muzima, ari kwigirishwa? Hakubitiraho na kuri ati yarazi ko arembye cyane atava mu kagare bari banagiye amaze kumuryamisha. Nyine agahita yumva ari ibintu bikomeye cyane. Uyu musore akomeza avuga ati by the way uyu mukobwa Jessica namupropoje uyu munsi. Gupropoza nyine ni kwa kundi noneho umwambika impeta ya fiancaye, rero ngo yamupropoje uyu munsi. Umusaza amera nk'utunguwe ati uravugisha ukuri? Umusore ati cyane rwose. Umusaza ati oh ibyo bintu biranshimishije cyane, kubera ko uwo ari umwanzuro uri serious cyane. Ati oh amazing cyane, ahubwo congratulations, mureke tunyweho. Umukobwa aramwenyura ati reka dukore kiyazi ku muryango wanyu w'ahazaza, ndetse umuryango wanyu w'ahazaza uzaba uri umuryango mwiza ufite urukundo ndetse unafite n'iterambere. Umusaza abegereza ikirahure kugira ngo nabo bakozeho ndetse nabo batore ibirahuri. Ariko kuva mbere hose uyu mukobwa yagira muri uru rugo agasanga uyu musaza ameze neza arimo guteka, yakomeze gucanganyikirwa cyane ubwo ari kwibaza ibiri buze gukurikiraho. Umukobwa yari yibagiwe no gukozaho kuri kiyazi tu bamukorezaho bamutunguye, ndetse yahezeyo neza neza ntabwo azi ibintu arimo. Umukobwa yahise avuga ati nyakubahwa Hampton, ati none se waba urimo kwibuka ikintu waba warakoze ku munsi w'ejo? Bya bindi by'indyarya cyangwa se abanyabyaha bahora barimo kwikeka. Uyu mukobwa nyine ari gutekereza ku bintu byabaye ejo, kubera ko aribwo yishongoye nyine akanamucira inyuma imbere arimo kumureba. Icyo ashyizeho umutima cyangwa se umutima urimo kumuciraho urubanza kwa kumva ko ashobora guhomba bya bindi yaje akurikiye, arimo kuneka kugira ngo yumve ko uyu musaza nta kintu yaba yamuvumbuyeho. Uyu musaza ahita amusubiza ati umunsi w'ejo njyewe ejo nagiye kuri banke njyana n'inshuti yanjye, ndetse iyo nshuti yanjye ni njye wayitwaye hariya kuri banke, twigiriye mu bintu bya business. Nawe urabizi biriya bintu biba biri boring cyane, si ubyumva se? Uyu musore Ryan ahita amusubiza ati papa ibyo bintu urimo kuvuga ntabwo ari byo, umaze imyaka itanu yose utabasha gutwara utashobora gutwara, ibyo bintu urimo kuvuga ntabwo ari ukuri. Umusaza ati Ryan ibyo bintu uri kuvuga ni ubusazi, ntabwo bishoboka, njyewe ejo najyanye n'inshuti yanjye kuri banki. Umukobwa ariko akomeza kubyumva ati kandi njyewe nzi gutwara? Umusore ati hoya ntabwo ibyo bintu bishoboka. Umusaza arakomeza aramubwira ati oya njyewe nzi gutwara, ndetse nkora n'akazi k'ubushoferi kuko ibyo ndabikora cyane. Ntabwo ari byo se? None turabivugaho iki? Abangaba bakomeza gutungurwa cyane, ndetse uyu musore akomeza kubabazwa n'uko uyu musaza akomeje kuba ubwonko bwe budashobora kwibuka. Umusore Ryan yegereye uyu mukobwa Jessica aramwongorera aramubwira ati uzi n'igikurikiyeho, uyu musaza dukeneye kumujyana ku bitaro igitaraganya ejo, kuko ibingibi bikomeje gutya byaba bibi cyane. Ariko bongorerana. Umukobwa aramusubiza ati cyane rwose, kuko hano ndabona hari ibintu bitagenda neza, kuko ubwonko bwe biragaragara ko bumeze nk'aho bwacikaguritsemo ibice ku buryo nawe ubwe atabasha kumenya igihe kigezweho. Umusaza yabazaniye ibyo yatetse ndetse atangira kubikata mu duce ari nako anabagaburira ahangaha ku masahane, ari nako bakomeza kumwitegereza. Uyu musaza arimo kubagaburira, umukobwa aramubwira ati ibyo ngibyo uza kubishyiramo hariya muri lavabo ndahita mbyoza, kubera ko ntabwo ibintu byose ari
wowe ugomba kubihangayikira muze. Umusaza ati oya Jessica, nukuri ndakwinginze ibyo ntibiguhangayikishe. Rwose ntibiguhangayikishe kubera ko ku rundi ruhande wowe nta nubwo ushobora koza ibintu by'amasahani. Kubera ko nanone hari ikintu nyine kirimo hariya muri lavabo kiri gutuma amazi atagenda. Umusore ahita avuga ati oke, papa noneho reka njye kureba ibyo bintu muri lavabo bishobora kuba byaburutse amazi ku buryo atari kugenda. Umusaza aramusubiza ati oya Ryan, icara aho ngaho. Nta mpamvu yo kwirirwa ujya gukekinga kubera ko nahamagaye umupuramba kugira ngo aze aha ngaha abirebe ibi bintu byose biri kubera muri iyi lavabo abashe kubidukorera. Ndetse nanabonye nimero y'uwo mupuramba ku ikarita ya business cyangwa se business card. Iyo karita ye nayisanze ku buriri ngo uyu musaza yahamagaye umupuramba ngo uwo mupuramba business ye card yayikuye ku buriri bwabo muri iyi nzu abariho akura nimero yahamagaye y'uwo mupuramba. Umusore yarabyumvise amera nk'uguye mu kantu ndetse umukobwa nawe ariyikanga. Umusore ati ku buriri, wabikuye ku buriri? Umusaza ati cyane rwose nayikuye ku buriri. Bahita bakomanga ati ahubwo uwo nguwo ashobora kuba ari woje kuko namuhamagaye. Uyu mukobwa amera nk'uwikanze ariko azunguza intugu byo kuvuga ati wacye reka turebe ibigiye gukurikiraho. Ariko uyu musore wagakomeza guhangayikishwa nuko papa we yataye ubwonko bwibutsa. Nyagasani, kumba umupuramba uyu musaza Hampson azanye muri uru rugo ni wa musore waryamaniye imbere y'uyu musaza n'uyu mugore Jessica cyangwa se uyu witwa umukazana we. Umukobwa yamukubise amaso ndetse arebana n'uyu musore. Ubwo nyine uyu musore yaba ari incyerekeye y'uyu mukobwa nyine nisinzi. Umusaza akomeza kubitegereza ndetse uyu mupuramba nawe aza afite urwikekwe. Umusaza aramubwira ati reba lavabo naho hirya gatoya. Ati kandi ndakeka hari ikintu cyaheze muri iyo lavabo ku buryo nyine ugomba kukireba ukagikuramo nk'umuntu ukora akazi kawe kinyamwuga. Umukobwa niko ababyumva. Umusore ati cyane rwose ndaza kubireba ndebe uko bimeze lavabo yanyu nyikore neza. Uyu musore Ryan niko abarebana n'umukunzi we Jessica. Uyu musaza ahita yegera imbere abangaba aho bari abwira uyu mukobwa Jessica ati Jessica, nyine urabizi ni nk'igisebo cyo kuba uyu musore Ryan wanjye ataratwedoroduwije mbere hose. Mbese uyu musaza ari kuvuga ko nyine ku mpamvu runaka zabaye ngo ari nk'igisebo cyangwa se ari ibintu bitari bikwiriye kuba uyu musore Ryan ataramwentroduwije nk'umukazana we mbere hose mu minsi ya mbere. Ati uzi impamvu ndi kuvuga gutyo se? Ni uko hari ibintu nkuziho ndetse umuhungu wanjye Ryan uramukunda cyane, siko bimeze se? Ryan arabyumva ndetse aranamwenyura reba uyu mukobwa Jessica. Jessica ati cyane rwose Ryan ndamukunda cyane. Umusaza akomeza avuga ati rwose ni ibintu bisanzwe kuba wagwa mu rukundo ndetse ukagirana urukundo cyangwa se relationship n'umuntu, uwo muntu akaba afite amafaranga ari umukire. Ati nyine icyo nshaka kuvuga icyo gihe nta kintu buzapanga kubera ko niyo waba ufite amafaranga yo ku ruhande nyine ubureka ko uwo muntu mwagiye mu rukundo nyine ari we uzabipanga cyangwa se ibintu byose bikenewe by'amafaranga akaba ari we amafaranga biturukaho. Mbese buri kintu icyo ari cyo cyose kiba kigomba gukemurwa n'amafaranga. Biratangaje, uyu musore n'umukobwa nyine bamera nk'abatunguwe. Jessica asubiza sebukwe cyangwa se sebukwe w'ahazaza ati nkubwije ukuri njyewe ntabwo uko nguko ariko mbitekereza cyangwa se ntabwo ariko nigeze mbitekereza ubwo najyaga gukundana n'uyu musore Ryan. Umusaza aramusubiza ati come on, abantu bose baba bashaka kuba bakire, abantu bose baba bashaka kuba bakire wa mukobwa we. Umusore ahita avuga ati papa ashaka kumuca mu ijambo. Umusaza aramusubiza ati Ryan please reka mbanze mvuge icyo nshatse kuvuga. Abantu benshi cyane cyangwa se bamwe na bamwe bateganya ko bagomba gushyingiranwa n'abandi bantu bagiye gushyingiranwa kubera amafaranga babakurikiyeho cyangwa se bagiye gushyingiranwa amafaranga bafite. Byakire ubyumva uko nguko. Ayo mafaranga baba bakurikiye rero baba bayafitiye intego nyinshi cyane. Ayo mafaranga bayafatira intego yo kuba barahagira bakayiba cyangwa se bakayatora cyangwa se bakayafata mu buryo bwa divorce. Kwa kundi umuntu ashyingiranwa n'umuntu ateganya ko nibakora divorce bazagabana pasu niko babyita. Umusaza akomeza avuga ati rero ku rundi ruhande umukobwa Jessica muca mu ijambo atari kwereka nizere ko muzehe ibyo bintu byose urimo kuvuga atari njye urimo kuvugaho cyangwa se kubyemplayinga cyangwa se ubishyira kuri njyewe ko ari byo njyewe nari ngamije. Ati cyane rwose njyewe ibyo bintu ntabwo nshobora kubikora muri ubu buzima sinabikora. Umusaza ahita amusubiza ati cyangwa wasanga imitako yo mu nzu nkanjye
idashobora kumva ibintu uko bimeze nyagasani. Uyu musaza ubwo yarari mu kagare, uyu mukobwa yaramubwiye ngo uyu ni umutako wacu dufite muri iyi nzu, ku buryo nyine ari nk'igishushanyo abantu bose baza bareba kugira ngo iyi nzu nyine ibirimo ibintu bimeze gutyo. None amucyuriye amubwira ati umutako nkanjye wasanga ibyo bintu ntarabyumvise neza, bigaragaza ko uyu musore n'uyu mukobwa Jesse kubwo bari barimo gukorera ibintu by'amafuti imbere ye, wasanga umusaza yari yarakize kera cyane ibintu byose abyumva neza. Uyu musore w'umupfubuzi niko namwita cyangwa se ugirana umubano n'uyu mukobwa Jessica, niko yarangije gukora muri iyi tsinki cyangwa se akuramo itiyo, ari nako abangaba bakomeza kumwitegereza. Muri iyi sinki ikintu cyari cyaragiyemo ni isaha yari yarafashwe bigatuma amazi atajyamo. Isaha yikira hano ku ruhande. Umukobwa mu kuyibona ariruhutsa ndetse aruhutsa umwuka mwinshi cyane afunga n'amaso. Ryan arabibona ati none se icyo ni igiki? Isaha. Umusaza ahita amusubiza ati Ryan njyewe isaha ntabwo ari iyanjye. Ahubwo si isaha ibiyande, ni ko umusaza bajije uyu mukobwa Jessica. Jessica zunguza intugu avuga ati nge simbizi. Iri jambo simbizi ubundi narimenye bwa mbere tu ubwo muri Bibiliya Petero yihakanaga Yesu. Bari batandukanye Yesu amubwiye ati nyamara uranyihakana. Agezaho kumwihakana baramubwira ati nyamara uriya nawe twamubonanye na Yesu. Petero ati oya simuzi. Mujye mwitondera abantu babwira ngo ibintu simbizi ntitubizi, wasanga abari bo babifiteho ubumenyi bwinshi. Uyu musaza yegereye uyu musore w'umupuramba aramubwira ati none se wa musore we ushobora kubuza umuntu nyiriye isaha? Ni ikibazo mubajije. Ati nyiriye isaha waba umuzi? Umusore abura yakirana yamira hindukira areba uyu mukobwa Jessica. Jessica nawe aramureba. Umusore ati nyine iyi saha ntakubeshye ni iyanjye. Ryan agwa mu kantu. Umusaza ati none se ushatse kuvuga iki ngo iyi saha ni yawe muri iyi sinki cyangwa se muri iyi sinki ya lavabo yacu? Uyu musaza akomeza avuga ati wa musore we Ryan unyihanganire, ariko ukuri guhari nuko uyu fiance wawe amaze igihe kinini cyane aguca inyuma n'uyu mugabo w'umupuramba ndetse akabikorera muri iyi nzu, ndetse ntanakubeshye ntabwo nzi igihe bimaze. Mbese ntabwo nzi igihe uyu musore yamaze aguca inyuma n'uyu mukobwa. Umukobwa Jessica atangira gutukura amaso. Ati uravuga ibikimuze? Ibi bintu ntabwo byumvikana, ni nonsense cyangwa se nta nyine ntabwo ari ibintu byumvikana. Uyu musaza akomeza avuga ati nk'ikimenyetso, niko akomeza abwira uyu musore we Ryan ati nk'ikimenyetso iyi saha nayikuye kuri uyu musore ndangije nyishyira muri iriya lavabo. None birangiye iyi saha igeze mu maboko y'uyu musore w'umupuramberi. N'ubundi uyu mukobwa wa musore we Ryan nta kintu na kimwe yitayeho kuri wowe, ibintu byose yitayeho ni amafaranga yawe mwana wanjye. Umusore arabyumva, amafaranga yawe gusa, ndetse yanabivugiye imbere yanjye ari gutekereza ko ibyo bintu ntarimo kubasha kubyumva wa musore we, ndimo kubyumva n'amatwi yanjye. Uyu musore yarahindukiye areba uyu mukobwa. Jessica akomeza avuga ati ariko wari uri mu kagare ejo nta nubwo wari urimo kubasha kuvuga ijambo na rimwe wa musaza we, none ibi ngibi urimo kuvuga aka kanya ni ibiki? Ese urimo gukora ibiki? Ugamije gukora iki? Ntabwo uyu mugabo ugomba kumwizera sheri, ariko abwira uyu musore Ryan ati uyu mugabo papa wowe ntumwizere, bino bintu byose arimo kubyimajina. Uyu musaza amaze kubyumva ahita avuga ati oke, aka kanya rero ndumva ari wo mwanya mwiza wo gushyira ikarita yanjye hano ku meza ikagaragara. Mbese ikarita imeze nk'uko akunda abantu bari gukina amakarita, noneho ikarita ashaka gutsindisha. Ati mwana wanjye Ryan uyu ni wo mwanya wo kugira ngo ikarita yanjye nyishyire hano ku meza mwese muyibone. Mwana wanjye Ryan njyewe ntabwo ndwaye nyagasani, biriya byose nakoraga narapretendingaga cyangwa se narabyigiraga kwigwarishwa ibiki byose, ndetse ibyo ndabizi ko ugiye kundakarira wa musore we wumva ko nakubeshye, ndetse ibyiyumviro byawe nkabyanga. Ariko ibyo ngibyo nakoze byose nubwo wagira ibyo byiyumviro byo kunyanga, ndagusaba ko waza kubirenga wa musore we. Mwana wanjye hari ikintu kimwe ugomba kumenya, naragucungacunze ndakureba, naragucunze ndeba uburyo wagiye utsinda cyangwa se ukagera kuri byinshi muri iyi business yacu dukora. Ukora cyane, ndetse nanone hari n'utunyanga wagiye ukora muri business yacu kugira ngo tuzamuke. Byose nubwo wabonaga ndi kure yawe, nari hafi yawe,
ariko byose narabirebaga. Mwana wanjye, kuri iriya konti yanjye dufatanije nge nawe, amafaranga yarariho natangiye kujya nkureba mu minsi yashize, uburyo watangiye kugenda ubikuzaho amafaranga. Ndetse nta nubwo icyo gihe wabikuzaga amafaranga ngo umpamagare, nta nubwo wansuraga hano mu rugo cyangwa se kugira ngo ugire ikintu na kimwe ubimbwiraho. Nta jambo na rimwe nakumvagaho, nta kintu na kimwe nakumvagaho. Mwana wanjye, icyo gihe nta yandi mahitamo nari mfite. Nagombaga kugira utwiyereko dukeya nkora kugira ngo nyine ntukwereke cyangwa se ndukire mu bikorwa. Rero icyo gihe ndi muri utwo twiyereko twanjye, nibwo uyu mukobwa Jessica namubonanye n'uyu musore w'umupuramberi. Uyu musore Ryan yarabyumvise. Mu guca bugufi kwinshi akomeza avuga ati, papa, aka kanya ntabwo nzi ikintu navuga. Urakoze cyane papa, umukobwa gwa mu kantu. Ndetse arikanga ahita nahaguruka areba uyu musore amubwira ati, my love, rukundo rwanjye, none se uyu mugabo papa wawe uramwizeye? Uyu mugabo papa wawe ararwaye, yanyise Emily mu minota mike yishize, nawe wabyiyumviraga byose biragaragara. Ryan ahita agira umujinya kubita ku meza arahaguruka ati, wa mukobwa we Jesse, ibi bintu ntabwo nigeze mbigukekaho cyangwa se ngo ntekereze ko ibi bintu wabikora. Aka kanya ndashaka ko upakira ibintu byawe byose biri muri iyi nzu, ufate umukunzi wawe mugende munsohokere muri iyi nzu igitaraganya. Umukobwa ati, Ryan. Ryan ahita amufata ukuboko amukuramo ya mpeta yari yamupropoje mu kanya gashize, ati, ntabwo nifuza kuzongera kukubona muri iyi nzu wa mukobwa we. Ni ba bakobwa b'abakuzi b'ibyinyo nyine baba baraje muri ubu buzima bw'umuntu kugira ngo bamukureho ibintu byose afite. Amubwira ati, ntabwo nkeneye kuzongera kukubona muri iyi nzu, ndetse no mu buzima bwanjye ninkubona simpe nzabe nabiteguye cyangwa se ngo unyiyereke wabishatse. Umukobwa nuko yagiye, umupuramberi nawe agenda uko. Ni ukuvuga ngo ikintu icyo ari cyo cyose riga wakora ntabwo bishoboka ko wagicika, babyita karuma. Karuma ni ubutabera itanga, nzahora mbibabwira abatabizi babimenye. Ugakora ikintu ejo kikagukurikira. Nubwo burya bari kubana bagakomezanya ubuzima, na nyuma y'imyaka 10 cyangwa 15 uyu mugabo yari kubimenya. Rero aka kanya kabaye akanya keza ko kuba uyu mugabo yarateze imitego, bikarangira abonye ko uyu wari kuzaba umukazana we aguye nyine muri uwo mutego, akabarokoye ubuzima bw'uyu muhungu we. Umuhungu wavunitse cyane ashaka kwikorera amafaranga, makangu ikaza ije kuyarya. Umusore yegereye papa we, papa waramubwira ati, nyihanganire mwana wanjye. Umwana aramwenyura amubwira ati, uranabaye papa, ntabwo ubizi urantahaye. Ndetse aka kanya nta n'impamvu n'imwe mfite yo kuba nakurakarira, ibyo bintu ugomba kubimenya. Ndetse aka kanya ikintu cyonyine ndi kwicuza ni ukuba njyewe ntarigeze ngusura kiriya gihe cyose nari maze kumera nk'aho nzamutse muri business nanone nkajya mu by'urukundo. Ariko aka kanya kuva nonaha njye nawe tugiye kugira igihe kinini cyane cyo kuba turi kumwe, duspendingana igihe nka papa ndetse n'umwana. Ndetse ibingibi binabafashije kukuba imiryango yongeye kwiyunga, bayambira nababwira ati, ndagukunda cyane, ndagukunda cyane. Reba kano gasobanuye ngo ukiri hano ibumoso ukarebe ni keza cyane. Ni ukuvuga ngo igikorwa cyose ukoze hano ku isi kiragukurikirana, waba urimo kubeshya cyangwa se uri umunyakuri, ntabwo bizabura ingaruka bikugezaho, zaba inziza cyangwa imbi. Imana ibahe umugisha. Njyewe nk'uko bisanzwe ndi Ancestor Inyasi, ndetse ndabakunda cyane bikomeye.